ukwiyongera k'ubukungu guturuka kugabanya ubwiyongere bw'abaturage ngo bizagirwaho ari uko buri wese abigizemo uruhare. Ibi bikaba biri muri gahunda ya Leta y'u Rwanda yihaye kugeraho mu cyerekezo 2024 bikanajyana kandi no mu kuboneza urubyaro hazamuga umubare w'abakoresha ubu buryo. Iyi gahunda kandi ikaba ireba umugore n'umugabo kugira ngo hagabanye umubare w'abana bavuka. Gusa nubwo biri uko abagabo batari bake ngo ntibaritabira iki gikorwa, aho harimo n'abakibuza abagore babo kuboneza urubyaro. Uyu ni Joel Serucaca ushinzwe ubuzima bw'imyororokere mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC. Iyo ubonye imikoreshereze yo kuboneza urubyaro, haba gukoresha agakingirizo, haba gukoresha uburyo bwa burundu, ubona hari abagabo babyitabira. Ubundi no kuba yafashije umugore akamuherekeza, tuvuga yuko yagize uruhare mu kuboneza urubyaro no gufata icyemezo, kuko hari n'ababuza abagore babo no kujya kuboneza urubyaro. Aho dufite kese zimwe na zimwe abagore baza bakaboneza urubyaro ariko bakavuga ngo nakaga karte ko umukiriya ajyana ukansigaranire wowe nka muganga umugabo ataza kukabona. Kuri iyi ngingo umugabo twaganiriye yumvikana avuga ko mu gihe umugore n'umugabo babiganiriyeho hakaba hari impamvu yatuma umugabo ari buboneza urubyaro byakogwa. Ariko bibaye ari indi mpamvu ituma umugabo ari buboneza urubyaro, nawe kubwumvikane bwo bashakanye bashobora kuyikora. Umugabo ashobora kuringaniza urubyaro nta gitangaza kirimo, nawe bakaba bamufunga burundu nyine. Joel Serucaca ushinzwe ubuzima bw'imyororokere mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC akomeza avuga ko hari ubushakashatsi buri gukorwa harebwa ubundi buryo bwafasha abagabo mu kuboneza urubyaro. Akanamara impungenge abibaza ko umugabo yaboneje urubyaro mu buryo bwa burundu hari ibibazo yahura nabyo akaba atabasha kuzuza inshingano mu kubaka urugo rwe. Hari ubushakashatsi burimo bukorwa ariko ntabwo biragera aho bikoreshwa muri rusange rwose, ahubwo umuntu agira ubushake kuko ababikora ntacyo yikanga, abadafite ubwoba bwo gutera inda. Abagabo bagera hafi 3,500 mu Rwanda nibo bamaze kwitabira gahunda yo kuboneza urubyaro. Gukoresha agakingirizo hamwe no kwifungisha mu buryo bwa burundu ku bagabo nibwo buryo bwonyine bwo kuboneza urubyaro buhari kugeza ubu. Thierry Vendayishimiye, Isango Star, I Kigali.